Man, wowe ndacyakurenze, dore akabo ukuntu kameze, wallahi. Wallahi we nta nziza ahubwo, wallahi yewe muri gym ndakurenze, man. Kurusha nk'abo yakankese wa nyuma, bro. Eh, wapi, man, yewe nagusize atari ibiro desa wewe. Ngiye bisa wallahi, ubwo kuri kiriya none modoka no kubyemera imodoka ngeze kugura gucyana kampuka none bro nasanye none, wallahi. Eh, oya, ntabwo wakunye, ntabwo wandusha, man, ntabwo wandusha, bro. None wasasanye na gutera ipfuka kazuba ibyo nayikoreye none, wallahi ni ushona. Kazonye kurusha ibiro, man, ntabwo wamwishinga uriya mujama yaraterura, man, ndamutinya. Uriya kazungu, man, yeye guteba nayikubise wananishira hasi. Ntabwo wamutsinda kazungu, man, ndamwemera, bro, aterura ibiro isase, man, ntabwo wamutsinda, man. Basabye ndabyanga kuri kirubu nyifite, wallahi. Wapi, ntabwo byo wabinyemeza. Bazasiga muri Kugira modoka. ngo mbyemere turaposha kudesa ahangaha kugira mbyemere. Yewe, wowe uri kujya kusha. Njye none njye nziteye washa wemera. Turagatuza wagira ngo eh, wallahi warashyize, bro, usibye ni ibintu. Wapi, man. Man, kijana wariye ngo bimeze ute? Uzi bwana raye ni sekari fogoro. Genda. Nawe wasandara wallahi. Abasa. Ni sasa. Ushauri samwe ngo icyana wariye, man, wasanga mwe mu kimani. Ni sasa dada wallahi, man. Ariko ibintu aha, ibintu by'abana. Ino dage. Ibintu by'abana. Niyo babiro. Nawe, man, ngo wowe ushaka Ibintu by'abana mutafunye mwa amabeduri na Amazi none uzinyanja wallahi. Uzinyanja wallahi none ari kubana we. Bro, wagira uransinyara nawe. Kerekana ni kadage, man, hilo kadage. Bana batababwira gusambana. Ah, naje ugabanya joke wawe. Emera. Ugabanya joke wawe. Ako man, si u Rwanda mwebwe muraruzi aho mwa Rwanda ibikini. Yujuje ingahe uwo ni umukobwa yari yasa aho afite nyina? Akandi kadadira. Na 25 afite na agafite na 18. Umuntu ukwiye apatiya. Muri kwa urakimuhuza nyakubwira gafewa. Kubwira peti yangu garafere wase ngenda mutinya kandi uzanabaza sha. Ye ni nyakabantu. Mbavu nazo. Genda zifite, man, ntabwo wabyemera, man, njyewe buriya wajya wikanga, man. Kanokana wallahi no kujisha eh. Njyewe sizanye wakwikanga, man, si wowe ahubwo, man. Zikaje umuntu afite kigano na Johnson wallahi. Yakwingira rero. Utakamuregeranye wowe. Yego, ndi mugufi ariko, man, ntabwo wamisha gym. Izina turana kwa situra, man, ibyo sasa turabinganya. Man, eh. Yewe, turabinganya. Man, ngira kambwiye, man, ndabizi uri kwiyemera byatangiye. Ayo gafewa baranduwe. Saka ndabaye. Cyangwa wowe zibase kwa mwe. Mwera ku rugero, burambye tubanze n'urugero. Gende. Reka tugere turebe. No turebe iyo mbere yize. Concentration. Uhora wiyemera ko tugere none unyereke rero. Ono petit nganye nganye kurema akazi none. Nare ngo umuntu ni inyamani. Ibaze nawe garafere wa petit ari umukobwa. Njye nta muntu ni inyamani. Si murayibona sasa garafere muri ibintu ndahita mukorera. Nta musore garafere muri ibintu ndahita mukorera njye. Ni amagambo ye. Ni amagambo si Batman. Batman. Imana njye namubonye yukubita abasinzi bari. Batman yakubise imbwa eshatu. Ngomani cyagiye. Uti niyo nguyu uzanye aka ni akantu aka kagiye kukica mani aka ngaka. Eh, sura arimo gusuzugura, man. Yewe, arimo gusuzugura, man. Eh, wallahi. Eh. Man, si ukora ibintu ukoreye Badman Karifa, reka nzana kwishyura sha, nzakwishyura man, njye nzakwishyura. Man, ntabwo wakubita Badman ngo ugende aho sha.